Ndagusuhuje cyane nkwifurije kugira ibihe byiza. Reka uyu munsi tugaruke ku rukundo, turebe inama zagufasha kugumana n'umuntu mukundana kandi umusigaye muba kure, long distance. Ntabwo mukibana, ntabwo mukibasha gusurana ku buryo bworoshye, bimara igihe kinini cyane, bishobora kumara nk'umwaka umwe cyangwa imyaka ibiri. Ni gute uyu muntu mwagumana mu rukundo kandi ari kure? Niba rero uri kure y'umukunzi wawe, bishobora kuba biterwa n'impamvu nyinshi zitandukanye, ariko bishobora kugira ingaruka ku rukundo rwanyu, urukundo mufitiye rukagenda rugabanyuka buhoro buhoro, kuko urukundo rugomba kuhirwa, urukundo rugomba kubungwabungwa. Birumvikana rero kugira ngo urwuhire, urubungabunge, nubwo bwose niyo uri hafi y'umukunzi wawe ubigiramo uruhare, ariko noneho iyo ari kure ugomba kubigiramo uruhare, navuga ngo bwikube gatanu, kugira ngo rwa rukundo rutaza guhungabana. Icyo gihe rero murimo kiba ari igihe gikomeye cyane mu rukundo, birumvikana, no mu buzima bwanyu bisanzwe, cyane cyane ko hari ibintu byinshi byuhira urukundo. Mama udashobora gukora, nti mama ushobora gusomana, nti mama ushobora guhoberana. Hug is very key and very important. Ntabwo mama mugishobora kuba mwakwicara mukaganira, nyine imibiri yanyu ikoranyeho, hari ibintu byinshi mama mutakibasha gukora. Nguko rero uko mwabigenza kugira ngo urukundo rwanyu mukomeze kurwiyumvamo mutakiri kumwe, kandi rukomeze kuba rushyushye, ruri kuri ahantu nyine hatuma uvuga uti tuzagumana nubwo bwose ari kure, kandi ndabizi neza akakintekereza. Ikintu cya mbere ni ukuvugana murebana. Kuvugana murebana ni ibintu by'ingenzi cyane. Ubu ngubu byaroroshye, ntuzambwire ngo ntabwo ngo wabonye ibyo ukoresha muvugana murebana, kuko ari WhatsApp ubwayo, you can do a video call, ndetse n'ubundi buryo butandukanye, hari za Skype zahozeho za kera, hari gukoresha chat zitandukanye za social media accounts dusigaye dufite kuri ubu ngubu, nabwo bishobora gushoboka. Hari uburyo rero butandukanye mushobora gukoresha mukavugana murebana. Kuvugana murebana rero ni ingenzi, kuko bituma wibuka surire ye, ukibuka uko ateye, uko avuga, ibintu byose, ukibuka byinshi nyine. Izo souvenir ntizikomeze kuba souvenir gusa, ahubwo bikongera bikaba ibintu by'ako kanya uri kureba. Hanyuma ikindi cya kabiri ni ukumva cyangwa se kureba ikiganiro kimwe kuri televiziyo, cyangwa se kuri radio, cyangwa kuri internet, sibyo? Mukaba mwavuga muti tugiye kureba video ya Shangaze ma Claudine, aho ari kuvuga kuri long distance. Mukavuga ngo tuyitangire, mukayipreyingira rimwe, mukayireba muri kumwe. Muri icyo gihe muri kuyireba, mukaba mwahamagarana cyangwa se mugacatinga mukandikirana, bitewe n'ibyo muri kubonamo, mukagira ikintu mubivugaho. Urwo rwa rugero, uko mushobora kureba iki kiganiro ni nako mushobora kuvuga ngo turebe filime, cyangwa se turebe ikiganiro runaka kigiye guca kuri televiziyo iyi n'iyi, niba mwese mubasha kuyireba. Of course mushobora kutayifata, tuvuge niba ari nka televiziyo y'u Rwanda, ariko mukaba mushobora kuyibonera kuri internet mukareba ikiganiro kimwe. Ariko kukireba gusa ntibihagije, nyine kukireba ariko mugacatinga mukagira ibyo mukivugaho, bituma nabyo mukomeza kuba connected kandi mukumva yuko muri kumwe. Hanyuma nanone buriya ntabwo byababuza gusohoka. Gusohoka ni muyihe sansi? Tuvuge ngo uyu munsi turaza gusangira, muraza gusangira ibiryo, meaning muraza kurira rimwe. Muri uko kurira rimwe mukaza gushyiraho ya video call, mukarya muri kurebana, umwe afite ibiryo bye n'undi afite ibye, cyangwa se niyo yaba atari video call ariko mugahamagarana, turye ya, ese nawe warangije, nge ndarangije kurya, wowe bigeze hehe. Utwo ni utuntu twiza kandi dutuma mubona icyo muhugiraho buri munsi, atari kuvuga ngo kubera ko tumaze igihe kinini tutakivugana, tutakibonana, ngo noneho sinkibona n'icyo muvugisha ngo nararambiwe, ngo cyangwa se narabibuze byarakamye. Ntabwo bigomba gukama. Utwo ni utuntu twa buri munsi mushobora gukomeza gukorera hamwe, kandi noneho tugatuma mukomeza kumva muri kumwe. Ikindi ni uko kuri uku gusangirira hamwe mushobora no kuvuga ngo tuze kurya iki ngiki, mugasezerana ikintu muza kurya mwese mukarya icyo kintu kimwe, cyangwa se cyaba kitari kimwe nabwo nta kibazo, ariko muri kumwe nyine. Mushobora no kuba mutaririye mu rugo mukamwagiye muri resitora, mwese mukavuga muti tugende, tugiye kuri resitora, umwe hari yagiyeho, undi hari yagiyeho, muraza kubiganira. Of course muraza kuganira abantu mwahahuriye uko byagenze n'ibindi n'ibindi, ibyo bituma mukomeza kubona ibyo kuvuga. Hanyuma hari ugukina imikino iba kuri internet. Niba mukunda gukina games, ni byiza cyane yuko mushobora kuvuga muti iyi game tuyitangire. Of course ntizababate, dore ntizababate. Hari igihe utangira ukina game wikinira ubundi ikagutwara, ariko mushobora gukina game imwe ukamenya wowe ugeze ku iherevo, nge ngeze kuri iyi. Ariko hari n'izindi game zihuza abantu online, ukaba ufite umu adversaire
kuri interineti, akaba ari rero wa mushuti wawe mukundana, mukajya mukina, mukaba muzi ngo ni twembi turi babiri turaziranye turi gukina, ntabwo ari undi muntu w'ahandi cyangwa ntabwo ari robo cyangwa se ntabwo ari umuntu anonymous, you know, mukaba rero mwakina. Ibyo ngibyo nabyo ni ibintu byiza cyane kuko bituma muza kuganira nyine kwa gutsindagurana n'ibindi, ariko no muri cya gihe muri gukina muraseka, nubwo uri guseka atakureba, nubwo urimo kurakarara gutsinze, nubwo iki, ariko ibyo ngibyo it's a connection kuko uba wumva ni wa wundi nyine. Hari ugutekereza hamwe rero ibyo muzakora nimubonana, icyo nacyo kiba ari ikintu cyiza. Nubwo bwose mwaba muzabonana mu myaka nk'itanu iri imbere cyangwa se itatu, hari ukuntu abagabo abasore badakunda ibyo bintu byo gutekereza ku bintu bitagiye kuba vuba, ukumva waba urimo nko kuvuga why kuki ntekereza kuri ibi ngibi aka kanya. Abagore twebwe turabikunda, turabishobora, it's dreaming, you dream kandi ari ku manywa y'ihangu. Kuba rero mwarota ibyo muzakorana nimuhura ntabwo ari ibintu bibi, mugabo cyangwa se musore, nubwo ubizi yuko kuri wowe ari ibintu bisa naho bidafututse kuba wavuga ibintu utagiye gukora ako kanya cyangwa se bisa naho bitazanashoboka, nta mpamvu yo gupfusha umwanya ubusa ujya gutekereza cyane. Kuramo ibintu byo gutekereza cyane, ureke muganire nyine, ureke mu mupange, niyo iyo mipange itazagerwaho kandi mushobora gutungurwa hagize igerwaho. Gutekerereza rero hamwe ibyo muzakora nimubonana ni ikintu cy'ingenzi cyane, ni ikintu cyiza. Mugapanga muzasohokera he, muzabigenza gute, muzahera hehe, murangirize hehe. Hanyuma ikindi ni ukohererezanya impano zoroheje. Niba bishoboka nimwohererezanya impano niba ari ahantu bikunda, cyane cyane ko muri iyi si bisigaye binoroshye cyane. Hari n'igihe ushobora kugura ikintu online ukavuga ngo bakiderivaringe kuri adresse ya mushuti wawe, aho kugira ngo bakizane iwawe bitewe n'ahari n'igishoboka, cyangwa se ukabona umuntu watuma bitewe n'igice agiyemo niba ashobora kuzagera aho hantu, cyangwa se nanone ukaba wamushakira impano ariko ushobora kumuha online, nabyo ni ibintu bishoboka cyane. Kuba wabasha kugurira umuntu igitabo cyo gusoma cyangwa se filime yo kureba atarafiteho access, ibyo ni ibintu biba bishoboka cyane. Mwohererezanye rero impano, si ngombwa izi baremereye ni zibe zoroheje, ariko umuntu amenye ko wamutekerejeho. Ariko ikindi mukohererezanya ziriya mpano ziri online ntabwo bibuza ko mwanazitangana mu mafoto, amafoto yerekana ikintu wakabaye umwoherereza, niba ari urwo rurabo urumva kurutanga nk'ifoto, yesi ruba ari ifoto ariko ruba rwihariye. Ikibi burya muri ibi bintu bya online mujye mwitonda, ni bya bintu byo kumwoherereza ibyo wabonye ahandi, ubonye ikintu ahandi muri groupe runaka, you forward always, you forward. So forwarding is not bad, ariko hari ukuntu yumva utamutekereza, hari ukuntu hari igihe umuntu asesengura kure, hari igihe ushobora kugira amahirwe wowe umuntu wawe akaba abikunda, ariko hari n'igihe ashobora kuba byanga atarabikubwiye, ariko hari n'igihe ashobora kuba abikunda kubera ko ari byo abona. Ariko ushyizemo akantu k'umwihariko ukavuga ngo niba ngiye kumwoherereza ururabo ndashyiraho amagambo yanjye cyangwa se ndarushakisha ndubone, apana kurumwoherereza kuko urubonye ahandi hantu kandi ni ibintu watekerejeho. Ntabwo urubonye muri groupe ngo uhite ukora forward, ntabwo ubonye message y'urukundo muri groupe ngo uhite ukora forward ya noneho bisigaye binagutamaza ko iyo forward nyine igaragara ko hari ahandi ubikuye. Biba byiza rero ko ari ikintu watekerejeho ndetse byaba ngombwa ukagishyiraho amagambo yawe witekerereje kurusha gufowadinga puru gufowadinga. Hanyuma hari ugukora siporo murebana, niba mukunda gukora siporo cyangwa se niba umwe ari gushishikariza undi kuyikora, niba uri kumutera kuraje kugira ngo ajye akora siporo, kuvuga ngo mushobora kuba mwayikorera isaha imwe kandi byaba ngombwa mugashyiraho n'iyo video call mukayikora muri kurebana nyine, mukayikora byembye muri kumwe. Icyo gihe ntabwo mba muri kumwe ariko mba muri kumwe ya. Utwo rero ni utuntu twiza cyane dushobora gufasha. Hari ugufatanya gusoma rero n'igitabo, nabyo birashoboka, mukavuga muti igitabo tugitangire, kiri muri telefone yawe nawe kiri muri telefone ye cyangwa se ni hard copy, umwe aragifite n'undi aragifite, ugeze kuri page ya kangahe, sha bya bintu nasomye ejo bla bla, ibyo ni ibintu byiza cyane. Ariko nkwibutse ko niyo mwaba mudafite ibyo bintu mukorera rimwe, kuko ushobora kuba ukunda gusoma ibitabo watabikunda, ntabwo byakubuza kuza kumubwira izo nkuru z'ibyo wasomye mu gitabo cyangwa ko umubwira uti ubu ntangiye gusoma igitabo. Gusa hano twageragezaga kuvuga ibintu mushobora gukorera rimwe bikamera nk'aho muri gukorera ibintu hamwe. Noneho hari ikindi cyo kwandikirana. Kwandikirana ni ibintu bisa naho byacitse cyane, ariko kwandikirana amabaru my dear, ukajya ku iposita ugashyiraho tembre cyangwa se ukajya kuri hariya HDR harya ukajya kuri HDR bakagushyiraho amatembre bakohereza, kandi aho ngaho niho bashobora no gufatana ya gift bakaba bayimwohereza ikamugeraho, you know, kubera yuko mushobora kwandikirana kuri WhatsApp
it doesn't mean ko mutakwandikirana n'andi mabaro wasanzwe ndetse uko wakoresha na big ah kuba mushobora kwandikirana kuri WhatsApp ntabwo bivuga ko udashobora gufata time yawe ngo umwandikire email ifatika ah ariko bikunze cyane ibi none hibaruwa wandika amazina ye bagende bayidelivering reka nkubwire izo ni ibintu mwamwubaka ni souvenir ni ibintu mwamwubaka mu buzima bizafata urukundo rwanyu no mu bihe bikomeye no muri bya bihe mufite ibintu muri gupfa bigatuma za souvenir nziza mwubatse zikiza urukundo rwanyu zituma mwongera mugasubirana zituma mudashwana zituma mubabarirana zituma rwa rukundo rukomeza rugakomera no mu myaka myinshi kandi rwajyaga guhita rupfa burundu nkuko twabivuze yuko nyine urukundo rwa rugomba kuhirwa ndagushimiye cyane reka nkubwire ngo niwe ufite umukunzi umukunzi muri mu rukundo cyangwa se uwo mwashakanye uri kure no kuri mugerageze bimwe muri ibi bintu niba mutajyaga mubikora uzambwira rwose hari ikintu kizimprovinga hari ikintu kizaba kiza kurushaho kandi nibyo nkwifuriza urukundo rwaba ruri hafi rwaba ruri kure rukomeze rukuryohere rukomeze rube rwiza cyane urakoze cyane imana ikomeze ibibafashemo.